twatangiye nabi ariko ngize ko tuzasoza neza so izindi ntangiriro nziza kandi step by step bageza bigenda neza kibazo ubutumwa bwa president komite ihari uyu munsi bwabagizeho iyizengaruka cyangwa ubundi barana basabye iki ya ni ubusanzwe kuko baraza umunsi ku munsi mu myitozo yaba muri make baraza bisaba ko ari motivation nziza kuri ekipe muri rusange so bavuga ko turi mu murongo mwiza kandi bavuga ko abafana bakomeze bazari benshi ibyiza birahari kandi make ziri imbere nziza zikorusha izimaze gutambuka kandi rero Rutsiro yari taratsindwa ni ikipe wabonye imeze ite kuko araho twabonye isa nk'iyabahaye akazi ya umetanyuma yaduha akazi ko wagiye baramplasima zimwe na zimwe zituma zisubiza inyuma ariyo navuga ko icya mbere ko tubonye minota itatu Rutsiro n'ikipe nziza ikipe ifite yigirira icyizere ikina nabo ubonye Rutsiro n'ikipe ikomeye amakipe azaba nayo ari mu gihe kiri imbere azaba akazi hanyuma umukino urakurikiraho ni umukino w'ikipe ya PFC ni umukino n'ikipe muri muhanganye izi mace bavuga ko zijya kwinjiza kuri uwo mukino gute wavuga ko hari ikintu utewe gute kuko nawe warayibonye ya dutegura mace kuri mace avuga ko mu cyumweru cya derby nibyo tutagira icyo tubatangariza gusa kugeza aka kanya ikipe ihagaze neza iri mu murongo mwiza avuga ko ubwanjye twiteguye maze zose ziri imbere turaziteguye neza nta kibazo